Reka tubasuhuze mwese bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima muherereye amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba bumva ururimi rw'ikinyarwanda. Reka tubashimire bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima kuko tumaze kugira hejuru y'ibihumbi 12 bidukurikira mu buryo buhoraho bakoze subscribe. Icyo dushishikariza n'abandi bageze kuri YouTube channel yacu bwa mbere kugira ngo bajye basobanukirwa n'ibiganiro byinshi bitandukanye hamwe n'inzobere nyinshi zitandukanye mu by'ubuzima mu gukora subscribe ndetse mukabisangiza n'abandi bityo tukabona ko turi kumwe tukabashakira inzobere nyinshi zitandukanye mu by'ubuzima tukabagezaho ibiganiro byinshi bitandukanye mu by'ubuzima ndetse n'inama zitandukanye z'izo nzobere nuba afite icyo kibazo cy'ibyo tuba twavuzeho akaba yakandika kuri WhatsApp kuri nimero abona mu kiganiro tukaba twamuhuza n'uwo muganga. Abakunzi b'ikiganiro ku buzima buzima mujya munyitiranya mukavuga ati mbese umunyamakuru nago ndi umunyamakuru nanjye ndi umuganga muri rusange. Noneho bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima mushaka kwibaza ati mbese kuri uyu munsi turishye nk'ibisanzwe nk'uko mumaze kubimenyera kuri uyu munsi turi ku bitaro bya MBC akaba ari ibitaro biherereye I Nyamirambo mu Biryogo hirya y'umusigiti aho tugiye gukora ikiganiro kuri uyu munsi turi kumwe na muganga w'inzobere mu bijyanye n'indwara zitandukanye ndetse n'ubushakashatsi ku ndwara zitandukanye zaba zifata abagore zaba zifata abagabo akaba ari na wundi ari Dr. Aristarike Muganga. Aristarike Muganga ni chanoye anyuzaho ibiganiro by'ubuzima twaboneraho no gusuhuza abakunzi ba Aristarike Muganga ariko we nyirizina ni Dr. Cyuzuzo Aristarike ariko byose biruzuzanya kuko ni ibiganiro by'ubuzima akora bigendeye ku bushakashatsi ku ndwara nyinshi zitandukanye aho aza akabakorera ku ndwara runaka bityo mugasobanukirwa byinshi bitandukanye byerekeranye n'iyo ndwara. Abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima icyo tubashishikariza mu kunyarukirayo naho mukareba byinshi bitandukanye yakoreyeyo mugakora na subscribe. Abakunzi ba Dr. Aristarike Muganga kuri channel mugasimbukira kuri YouTube channel ubuzima buzima mugakora subscribe bityo nimujye mucikwa ibiganiro by'ubuzima hamwe n'inzobere nyinshi zitandukanye mu by'ubuzima kandi by'abantu bizi by'ubuzima muri rusange atari ibiganiro byo gukorwa n'abantu badafite batagize ibyo baze ku buzima. Noneho tutisimbye mu magambo tubibutse ko mwakino kiganiro turi kumwe n'umuryango nyarwanda ushinzwe kurwanya ndetse no gukumira ubwandu bwa virusi itera sida ANSP+ ku bufatanye n'ikigega cy'isi Global Fund aho tubafitiye ubutumwa bagejeje ku rubyiruko ko rugomba kwirinda inzoga ndetse n'ibisindisha kugira ngo rubashe kwirinda indwara zitandukanye zandura mu mibonano mpuzabitsina kuko uyu muntu yasinze akenshi hari igihe atikontorora niyo mpamvu muri buze gukurikira ubutumwa bw'uwo muryango nyarwanda ANSP+ ku bufatanye n'ikigega cy'isi Global Fund. Bakunze ikiganiro ubuzima buzima tutisimbye mu magambo mushaka kwibaza ati mbese insanganyamatsiko y'uyu munsi ni iyihe tugiye guhera kuri uyu munsi tugiye guhera ku nsanganyamatsiko igira iti kubura ubushake mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Hari abagabo benshi bagiye batubaza ibibazo byinshi bitandukanye kuko musanzwe mubona nk'ababyeyi hariho ibiganiro byinshi ku buzima buzima TV bijyanye no ku babyeyi indwara barwara n'ibiki byose. Hari abagabo benshi batubaje ati mbese twebwe ko muvuga hariho indwara nyinshi cyane cyangwa ibibazo byinshi nako ibibazo bikeya kuri twebwe bijyanye n'iby'ubuzima. Niyo mpamvu uyu munsi twabarebeye muganga w'inzobere mu bijyanye n'ubushakashatsi ku ndwara zitandukanye akaba ari Dr. Aristarike Muganga. Ni Aristarike Cyuzuzo ariko Aristarike Muganga ni ryo mwamumenyere kuko ku mbuga nkoranyambaga ni ryo akoresha cyane kuri YouTube channel ye. Noneho aho agiye kudufasha kubagezaho byinshi bijyanye no kubura ubushake mu gihe cyo gutera akabariro. Kubura ubushake nabyo ni bimwe mu burwayi bujyanye n'imibonano mpuzabitsina. Donc ni parti akenshi ibiri mu bwonko y'ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina kuko imibonano buri gihe itangirira ku bushake. Ubushake bwaboneka umuntu akabona gushyukwa, yabona gushyukwa akabona gukora imibonano mpuzabitsina. Iyo kimwe kitagenda neza ubwo ntabwo biba bigenda neza. Kubura ubushake rero nabyo ni bimwe mu bibazo abagabo bakunda kugira mu mibonano mpuzabitsina, bikaba nabyo bishobora guterwa n'impamvu zitandukanye zirimo ibijyanye na stress. Donc
stress umuntu ashobora kugira mu bwonko ibibazo umuntu ashobora kugirana n'uwo bafitanye n'uwo bashakanye ariko hakaba harimo n'ibindi bintu byinshi bishobora kubitera ntekereza yuko ikibazo cyo kubura ubushake ni kimwe mu bibazo bimwe na bimwe abagabo benshi bagira kumva byonyine utabasha kubitekereza nabyo ubwabyo kiba ari ikibazo gikomeye mbese yaba ari indwara yego ni indwara kuko habaho ibyo bita hypoactive sexual desire disorder ni ibintu ni donc kubura ubushake bw'imibonano nimwe muri kategori y'indwara zijyanye n'ibijyanye n'imibonano kandi uburyo ivurwa n'uburyo biriya bijyanye n'umurego w'igitsina bivurwa ndetse n'uburyo kurangiza vuba uburyo bivurwa bigiye bitandukanye ntekereza ko abantu benshi bagira ikibazo cyo kubyitiranya rimwe na rimwe hari umuntu aba adafite ubushake noneho akajya gufata imiti yongera umurego w'igitsina kandi mu by'ukuri umurego w'igitsina utandukanye n'ubushake uramutse ufite ubushake ntago wabura igitsina cyawe cyabura gufata umurego cyangwa se ugafata ituma utarangiza vuba ubwo rero icyo gihe ubufashe imiti itajyanye n'ikibazo ufite cyangwa se rimwe na rimwe ugasanga umuntu urangiza vuba agiye muri farumasi kugura imiti ahubwo aho kugira ngo amuhe imiti ijyanye no kurangiza vuba bakamuha imiti yongera ubushake ariko rero usanga umuntu yarakoresheje imiti kandi izwi neza yuko ifasha abantu runaka ariko wakavuga ati ngiyewe narayikoresheje ntiyagira icyamarira akenshi usanga ari ukubera yuko bayikoresheje mu gihe kitari cyo Dr. Reka tubashimire muri rusange mugira inama mugira abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima ndetse n'abakunzi ba Aristacre muganga muri rusange kuko na bino biganiro ni ibiganiro by'ubuzima dushobora gusangiza abakunzi b'ibiganiro ubuzima abakunzi b'ibiganiro by'ubuzima ku mpande zombi noneho inama mwabagira ku bijyanye no kubura ubushake tugasoza kano kaganiro tugiranye gatoya ku bijyanye no kubura ubushake inama twabagira nuko bakwivuza n'ubundi bagashaka inama za muganga ariko cyane cyane igihe dushaka imiti ivura buno burwayi hakarebwa imiti ijyanye nyine n'icyo kibazo cyo kubura ubushake nyirizina apana imiti ijyanye na biriya bibazo bindi abagabo bahura nabyo mu mibonano noneho ikindi cya kabiri nuko igice kinini kijyanye no kubura ubushake mu mibonano kiba kiri mu bwonko icyo gihe hari rimwe na rimwe aho bishobora kudasaba imiti kugira ngo umuntu abone ubushake ahubwo bikaba bisaba wenda kuganirizwa cyangwa se guhindura uko umuntu abona ibintu cyangwa se ku rimwe na rimwe kwadresinga ikibazo cyabiteye kurusha kuvura ikibazo bwacyo Ese rozine na Bosco mwamufite amakuru ku buzima bw'imyororokere ku buzima bw'imyororokere natwe urubyiruko dukwiriye kwifata byakwanga tugakoresha agakingirizo kuko imibonano mpuzabitsina idakingiye dushobora kwanduramo indwara nyinshi zitandukanye nk'urugero virusi itera sida ndetse n'izindi ukeka ko hari ahandi waba wanduriye virusi itera sida wakihutira ku ivuriro rikwegereye bakagufasha byihuse rubyiruko rugenzi rwanjye twirinde ibiyobyabwenge ndetse n'ibisindisha bishobora kudushora mu gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye bikatuviramo gutwara inda zitateganyijwe ndetse no kwandurira indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina Ubu butumwa mu mugejwaho n'umuryango nyarwanda wita ku bafite virus itera sida no gukumira ubwandu bushya ANSP Plus ku bufatanye n'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC ku nkunga y'ikigega cy'isi Global Fund tugana ku musozo w'insanganyamatsiko y'uyu munsi kubura ubushake mu gutera akabariro cyangwa kubura ubushake mu mibonano mpuzabitsina ntabwo twasoza kino kiganiro tudashimiye Dr. Aristarque Cyuzuzo ariko ku mbuga nkoranyambaga akaba azwi nka Dr. Aristarque muganga akaba ari muganga w'inzobere mu bijyanye n'ubushakashatsi ku ndwara nyinshi zitandukanye ndetse no kuzivura muri rusange ntabwo twasoza ikiganiro tudashimiye n'ubuyobozi bw'ibitaro bya MBC iherereye I Nyamirambo mu Biryogo hirya w'umusigiti wabwaduhaye aho dukorera bino biganiro by'ubuzima ku bufatanye n'ikiganiro ubuzima buzima
mu murava bagira mu guharanira icyatuma abanyarwanda bagira ubuzima buzima ndetse n'abadukurikiye hirya no hino ku isi bagira ubuzima buzima kuko iyo wumvishe byinshi ku kintu ukabimenyaho byinshi umenya n'uburyo ushobora kubungabunga icyo kintu bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima cyo tubashishikariza mu gukora subscribe mukabisangiza n'abandi n'abakunzi ba Aristark muganga kuri channel icyo tubashishikariza mukunyarukira ku buzima buzima mugakora subscribe bityo mukajya musobanukirwa byinshi bitandukanye byerekeranye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi hamwe n'inzobere nyinshi zitandukanye mu by'ubuzima njye mwari muri kumwe n'Imana ishimwe Renée Sadiki mukomeze mugire ubuzima buzima.